shiva mukamisa muzamuchi kibaza bakanyaraza bakabona mwire kiyo kibaza cyangwa mukamaterane muce mureba niba bataraga mu mwanya uza wishimira abo bawo hari muce mu mbere y'ibintu ariko abaririmbyi nabo baza bagira gutunga bakaba bataraguha wabona ko baraguha abandi ukamukanyaraza muzamuchi cyangwa mukamisa njyewe ndakunda ngo bandeke baheze abantu ariko mu gihe bambaye uze umera neza ucanga kukintu utekereza ati byose nkishije imbaraga kubana na Paul Bizimana cyane timubona ukuntu nawe tuhize niwe uze utuma nanjye mbera kuriya mvanira kubera gukorana cyane no kugumana iyo mubana n'umuntu mwiza muba mugasa n'imico niwe mete tugire neza papa imana buri gihe bakunda ijambo abantu muza mutarama ndi mukunda ijambo ni ikibazo gikomeye muza mukunda ijambo ndetse mugure n'ibitabo n'amakaye tuzatwandika ijambo ry'imana bisa bidufasha iyo tutari kumwe n'abantu Twitter.
kutanga umwanya ariko ndanezere uno munsi ndanezerewe kanisa yesu ari ku ngoma singira uburyarya mu buzima bwanjye kuva namenye yesu nk'umwami n'umukiza singira uburyarya niyo kubwira ikintu nta kindi kiba gisigaye mu mutima kujya kukubwira niko kiba kimeze kandi yesu niko ashaka ushaka ko tuzaba tuvuga ibiri mu mutima cyane kandi ibiri hano kukara ibiri iriya mu mutima ndabona ko nzozivuga nzobisengera sinzi kubwiriza ariko nzobisengera mbisengere imana ibimpe mvuge hejuru y'injyange ziba mu matorero injyange ziba mu makanisa nubwira inshuti ukamenya ko ari injyange uzoyisezerereka injyange ziba zinjira zigasanga aho turyamye zigize abantu beza Haleluya. Nari naravuze nari ubushize. Je fite record y'abantu hano. Fite record y'injyange hanga. Hano muri telefone yanjye. Shere namaze gusoma uzosoma ijambo ijanye n'injyange. Nizagira amahirwe hanga ngangarike. Injyange umutima wambwiye yuko injyange namo injyange yose negeranije n'imungu. Imungu ni mukinyi kinyarwanda. Imungu. Injyange ni imungu. Ariko si kubana n'inshuti. Ariko inshuti yawe mukorana, musangira, ariko mugakorana ari akujyanye. Kandi muzi uko mwamusha mu ijuru. Ni bibi cyane. Injyange ni zimwe. Kandi iyo wavuga ngo injyange zo mu ikanisa, niho zasibwiye hano. Akubwiza ukuri hari nubwo uzajyanye ubutumwa ntibizaguhire kandi natanga injyanya tinaishi injyanya zikujyanye ukaba utera imbere wazambara urukweto ukavaho nari wowe ubereye nibyo ushaka injyanya ye gutanga haleluya kandi jewe ndazibabare ni ukuri sinuhagarara alexi jewe ikintu nkagira sinzambeje sinobeshera umuntu sindi n'injyanya abo tubana barabizi n'abahanga uzi ukora ikosa ntabwo nkubwira ariko ni gutangaza b'imana nzakunda kuvuga ngo abanyakigali ariko nasanze atari bo nasanze habamo injyanya nasanze haba injyanya n'abana b'imana ni ukuri kandi ndabwira abagenzi bari tuba turirimba duhuriye ahantu ni hejuru ni muri tekinike yo hejuru mugenzi wawe natera imbere tukagisha cya kabiri mugenzi wawe nubona yuko akurusha umunezero uzamwige mubaze ati yaba swate wowe uryama mbere niba akaryama nyuma yawe kuko umunezero tuzi uva mu bitotsi papa zobimbwira
zoshika mugira ibitabo byinshi n'ijambo y'Imana ambwire hejuru y'injanje nindangiza ndebe ko nobishobora bisengere mbibwire abantu kuko bona bafite umutwaro wazo injanje ariko mana timuzi basha mwebwe abantu baza baririmba abantu ndabashoboye na ndabarata mureke mbabwire imbaraga zawe ni Dismas Dismas atari tatacho wawe ko nawe umuntu wese ufite impano impano ya mugenzi wawe ni imbaraga zawe mu gihe utazabimenya uzamenya ko wawe ushima Imana ibahe umugisha nzovuga hejuru y'igihe ikindi gihe ko ku topiki ya sasa utopiki kiraka mu bugingo bwawe kiraka nzovuga hejuru y'igihe kandi imbugita y'Imana izo zahinjira mu muntu nimubwire kurinjyanye ushobora kubivuga uko ari kwa kanefu kakagenda kama kamubwira ngo waba vuga gutya kunije nataka ushika nawe Come arrivare a Massimiliano?